Banyarwanda banyarwandakazi muraho Kristo Yezu akuzwe, intego yacu nta yindi ni ukubaka isi nziza y'ejo hazaza kandi duhereye mu muryango mugari w'abanyarwanda n'abanyarwandakazi. Uyu munsi rero dufite umutumirwa udasanzwe, tugiye kuganira ku bibazo bimwe na bimwe abanyarwanda bibaza kandi uwo mutumirwa ni inararibonye muri politike ndetse akaba ari n'uwamenye ibyo hambere mu mateka yo hambere abanyarwanda batamenye. Uwo ni Honorable Tito Rutaremara. Honorable Tito Rutaremara, tubahaye ikaze, tubareke musuhuze abanyarwanda. Murakoze. muraho mwese. Murakoze Honorable Tito Rutaremara, twishimiye kuvugana namwe kandi twishimiye ko mwakiriye ubutumire bwacu. Turi bamwe mu rubyiruko bamenye amateka ariko nanone bayamenya byinshi byaratambutse, dukurira mu mateka ariyo yagwiriye u Rwanda, jenoside yakorewe abatutsi kugeza umunsi wa none abanyarwanda ibibazo byinshi bakibaza, akaba arimo bamwe mu rubyiruko twateye intambwe zo kugira ngo tugire ibyo tuganiraho. Honorable Tito Rutaremara, hari abanyarwanda benshi bakuze mu buryo bwa politike, ese mu magambo make ku banyarwanda batakuze uri muntu ki, urinde, wakuriye he, wavukiye he? Murakoze. Ndi Tito Rutaremara, ndi umunyarwanda. Navutse kera cyane muri 1944, intambara y'isi ishigaje umwaka umwe ngo irangire. Ubu ni ukubwira abantu mu mateka. 1944 mvukira aho muri Gatsibo. Ubu ngubu kera hari igihe cya kera hari teritwari, kuko cyari igihe mbere ya mu bukoroni cyari Kibungo, nyuma biza kuba Byumba nyuma yaho. Ariko ubu navukiye ahitwa Ikiziguro, ngira ngo hazi Ikiziguro, hari paruwasi haba. Kera ubwo rero hari za sheferi na sufu sheferi, ariko nyuma haje kuba komine Murambi nyuma yaho. Uretse ko ubu ngubu ni district ya Gatsibo ikomeza ikarangiza kiriya gice cy'Ubuganza ikagera hafi y'Umutara. Ubwo niho navukiye. Hanyuma niga Ikiziguro nyine primaire, ariko hari primaire y'umwaka wa gatandatu yakozwe muri interina, bagitaga interina, nyigira Inemba aho mu Ruhengeri. Igihe hari aho mu Ruhengeri, ubu ngubu ni akarere ka Gakenke, ariko kera hari mu Ruhengeri. Hanyuma niga umwaka umwe n'igice mu seminari yo ku Rwesero, niyo yari gitangira. Havuye njya kwiga muri Saint Andre, namaze imyaka 2, nibwo guhunga bibaye muri Zambia. Abantu turahunga muri 1961, navuye muri Saint Andre i Kigali, duhungira muri Uganda. Ni ukuvuga ngo niho mwakuriye muri Uganda hamwe n'umuryango wanyu? Twabaye impunzi muri Uganda. Urumva impunzi za kera ntawe nubwo zanafashwaga neza, batugaburiraga amezi 2 ubundi 3, ubundi mugasigara mwirwanaho. Ntabwo ariya izi za shitingi cyangwa ibindi baha impunzi muri iki gihe, ntabwo icyo gihe bazibahaga. Nimwe mwibasiraga utwatsi mukadushyira hamwe bakabereka aho mwubaka. Ni ibyo nyuma amezi 3 yashirayo mukajya guhaha, twajya guhaha mu Banyankore kubaho. Cyane cyane nkatwe turi abana bakuru mu rugo, nitwe twabihahiraga abandi barumuna bacu. Ubwo mpabaye sinzi, ariko ubuzima bwanjye nibwo ubuzima bwanjye ni burebure, ikiganiro cyawe kirarangira. Mbona bari burebure. Ngo amagambo make, ese mwageze hariya mukomeza kwiga, ese mwafashwe? Urumva burya iyo turi impunzi, ubwo twumvaga yuko gutaha ari vuba, byabanje aho bimara bumva ko gutaha bizataha nyuma. Ndetse ko twari tuvuye muri sisitemu ya anglophone, bambe ya francophone, tugiye mu anglophone, ntabwo byari byoroshye kubona amashuri. Twamaze nk'imyaka, maze imyaka 4, twamaze imyaka 5, bamwe bamaze 4, tubona kubona uko twinjira mu mashuri yabo.
ninjira muri segonderi yaho ariko yigisha y'ubwarimu kugira ngo tuba tutangiye kwigisha abana batoya kwiga gusoma no kwandika kugira ngo tugaruke twongeye twigishe mu mpunzi aho ngaho. nyuma rero nibwo nahavuye niga mu ishuri ry'ubwarimu rikuru, hanyuma mbona buruse yo kujya i Burayi kwigayo mu Bufaransa aho ngaho. Murakoze honorable Tito Rutaremara kudusangiza. Ubwo nihagira ibindi bibazo urabimbaza. Urakoze kudusangiza kimwe mu gice cy'ubuzima cyaranze ubuzima bwanyu, amateka atari yoroshye. Ese ikibazo nababaza, ababyeyi banyu mwaratahukanye cyangwa se byagiye? Ubwo sinabigiyemo kuko icyo guhunga hari bamwe bapfuye, bamwe ba data wacu n'abandi, ariko ababyeyi twarahunganye. Ntahukana n'umukecuru mama, ariko papa we yaguye i Bugande, niho yaguye. Twari turi mu rugo, twari 8 abavandimwe. Hari bamwe baguye ku rugamba, abandi katugeze ino, ubu dusigaye turi 3 abana babo ariko barahari muri abo bavandimwe. Reka tubihanganishe ku nzira ndende mwabayemo mukiri abana mutazi impamvu kubera amateka mabi yaranze u Rwanda. Reka kandi twizere ko aho ababyeyi banyu bari bakomeze baruhukire mu mahoro, kuko nizera ko uyu munsi wa none bishimye kubona abo muri bo uyu munsi wa none. Nyakubahwa honorable Tito Rutaremara, muri bamwe mu banyepolitike bari mu ishyaka rya FPR bakunda gutinyuka bakavugana n'abanyamakuru, mukavugana nta mususu. Ese kuki ari mwe muba mu ba mbere bakunda kuvugana n'itangazamakuru? Ese abandi banyepolitike bo baba bari hehe? Murakoze. Ngira ngo nuko batababaza, buri wese umunyapolitiki mu Rwanda arasubiza, kuko ibisubizo uba ufite ni ibisubizo bigaragara, biboneka, bidahishe, harimo amafifiko. Ubwo ngubwo biterwa n'ababaza, niba bakunda kubaza ubwo n'igihe babaza ariko babaje n'abandi bababwira buriya, cyangwa se nuko wenda ababaza hariyo babaza bavuga bati mbese RPF yatangiye ite? Ubwo rero bamwe mu politiki ba RPF ntabwo baba babizi igihe batangiye, wenda ibyo ni bituma wenda bamwe bakunda kumbaza, cyangwa bambaza nk'icyo gihe cy'ubuhunzi. Urumva abandi ntibaba babizi, hari abavukiye muri Uganda, hari n'abavukiye n'ahandi, abavukiye aba RPF bari muri Congo, muri cyitwa Zaire, Burundi, Tanzania, Kenya ndetse n'i Burayi, hirya no hino bari bahari. Ubwo rero biterwa, njye sinzi, ubanza sinzi ko hari abanga gusubiza. Nibyo koko, ntabwo turabona abanyamakuru babaza abayobozi ngo bange kubasubiza. Ubwo turibaza ko abanyamakuru bagomba nabo gutangira bakajya batinyuka bakabaza abayobozi. Bwana honorable Tito Rutaremara, mu Rwanda hakunzwe kuvuga ko abanyarwanda nta bwisanzure bafite. Bimwe mu bivugwa, haba ku bwisanzure ku baturage cyangwa se no ku bayoborwa. Ese mwe muri mu gihugu cy'u Rwanda mubibona mute? Mubitekerezaho gute? Murakoze. Ubwisanzure bwo burahari, ababivuga ngira ngo nuko batagera, ngira ngo mujye mubaza wenda abanyamahanga bahaza bakareba uko ibintu bimeze. Buriya ntabwo baza abantu hirya no hino ngo baze bashime bati hari umutekano, ngo bashime bati hari imiyoborere myiza, ujya ubona tugira amanota menshi mu miyoborere myiza, baze bashime bati ibintu byose biri ku murongo, biragenda neza. Uvuga ngo nta bwisanzure buhari, ntabwo buriya imiyoborere myiza, good governance cyangwa bonne governance, tuhora tubonamo amanota n'abandi bo hirya no hino no muri Afurika n'ahandi baza kuza kubyigira mu Rwanda. Ntabwo ishobora kubaho hatari ubwisanzure bw'umuturage. Kandi ni ukuri, ubu twebwe ibintu byose biri decentralize, ubuyobozi bwegereje abaturage, nibo bari
baganira ku bibazo byose, babaza ibibazo byose, batanga ibitekerezo mu mpande zose, mu nzego zose ziriho, kuko hari inzego nyinshi bagenda batangiraho ibitekerezo. Ufite umwanya nakubwira buriya bihera ku isibo. Isibo ni nk'ingo zigeze kuri hagati y'10 na 20, ikageza ku mudugudu urimo nk'amasibo 10 cyangwa n'ayandi, bose batangamo ibitekerezo. Ariko ku mudugudu usanga hari inzego, hari nk'umugoroba w'ababyeyi, umugoroba w'ababyeyi aho abantu bahurira bakaganira ibibazo byo ku mudugudu, hari inama y'abaturage ihaba, hari inzego z'urubyiruko, hakaba n'inzego z'abari n'abategarugori ziri kuri uwo mudugudu, no ku kagari, ku murenge niko bizamuka bikagera ku karere niko ka district. Urumva rero izo ni inzego ziba ziri ku baturage, nizo zigenda zifata ibyemezo. Ukabona nk'abunzi, abangaba bagenda bareba ibibazo by'abantu, bakunga abantu bakagera batebona ku kagari no ku mirenge. Ahantu hose ni inzego aho abantu batanga ibitekerezo byabo, ziba zibegereye batangiraho ibitekerezo byabo. Hanyuma rero iyo unarebye nk'abo babivugaga, hari amaradiyo mu Rwanda menshi cyane, ndetse hari n'amaradiyo yo kuri interineti nk'aya yanyu, n'amateleviziyo menshi ikigo n'abantu. ngira ngo aya leta ni make cyane, abandi bose bafite, hari abanyamakuru bandika kuri za interineti. Muri iki gihe ntabwo ushobora kubuza umuntu kubaza cyangwa kuvuga, kuko tekinoloji yaraje itanga umwanya wo kuvugiraho, kandi ntabwo za tekinoloji bazazira zihagarika. Urumva rero ubwisanzure burahari, kandi n'ikibikwereka ni nk'abo baza bakaza n'abandi bakaza kwiga uko bonne gouvernance, good governance ikora mu Rwanda, bakaza kwiga uko decentralisation ikoze, bakaza kwiga ko buriya tugira ikigo gishinzwe ibyo bya governance, bakaza kureba uko kibikora, baza kureba ibintu byinshi dukora mu Rwanda bakaza no kubyigiraho. N'abandi basanga na za universite zo muri Amerika, zo mu Bwongereza n'iz'ahandi baza kuza kubireba. Rero ntabwo baza kureba ikintu kibi, sinumva ari abo babivuga, sinzi abo baba babihera, kandi baje kwigiraho urugero rwiza. Murakoze bwana honorable Dr. Rutamera. Ati hari inzego nyinshi umuturage ashobora kunyuramo akabaza ibibazo abona ko bimubangamiye. Hari uburyo bwinshi munyarwandakazi rero ni ahawe, dukwiye gutera intambwe yo gutangira kujya tubaza ibyo tubona ko bitagenda. Dr. Rutamera, hari n'ikindi nongeraho ngaho, buri bayobozi bose bafite inshingano zo kujya ku baturage bakabumva, burya no kugeza no kuri perezida wa repubulika ajya muri za district, burya n'abaminisitiri baramanuka, n'abadepite bakamanuka, n'abandi bose, kugira ngo bagere hasi umuturage abone uko atanga ibitekerezo bye. Ibyo ni inshingano abayobozi baba bafite. Urumva rero ufite arabitanga. Murakoze ku bisubizo byanyu, ku bisobanuro byanyu byiza. Dr. Rutamera, nkawe uri mu gihugu ubona umwuka w'abanyarwanda uko bwije n'uko bukeye, ese abanyarwanda bari hanze babafata bate? Ese babafata nk'abanyarwanda bifuriza ibyiza u Rwanda? Kuko tuzi ko mu gihugu abantu benshi bari hanze, hari abantu benshi bari muri opposition. Ese abanyarwanda bari mu gihugu cy'u Rwanda bafata bate abanyarwanda bari hanze? Murakoze. Ubundi sinzi niba ari opposition, kuko opposition ubundi bituruka wagira ngo n'iwanyu urabibona nko mu Bufaransa n'ahandi. Opposition ni parti iza ikemerwa, igakora, igabwira abaturage. Naho ubundi kujya hanze ukavuga hirya ntabwo ari opposition. Ibyo ni umuntu ugenda akivugira ubwe, n'undi akivugira. Bashobora kwivugira kenshi, ariko opposition ngira ngo murazibona iwanyu, aba ari na parti iza ikandikwa ikurikije amategeko, hanyuma yaba itanga ibitekerezo bindi bita ibyo ikabitanga, igahabwa urubuga mu gihugu, iyo barushatse ikarubona.
abandi bavugira hanze ubwo ni kakafoni, ntabwo ari sinzi ko ubwo sinzi niba uri aho ngaho mu Bufaransa, niba hari pariti ya pozi ujya wumva muri Amerika n'ahandi, wari wayumva mu Bufaransa? Oya. Kuki se mushaka ko biba mu Rwanda? Ni uko u Rwanda ari ibindi. Ubu ngubu urumva ni ntuza ni ntabwo sinzi ko urabumva no muri Rusiya cyangwa mu Bushinwa, kugira ngo bavuge bati harimo wenda bashobora no kopoza, wenda nka kera byashingiraga kuri za ideologi, bashobora kopoza kapitalisme y'Ubufaransa, baza imbere bakabivugiraho, ntabwo bajya inyuma ngo bavugire hari inyuma. Ubwo rero opozisiyo ubundi nizi ikiyandikisha igakorera Abanyarwanda, ntibakorere iyi iri opozisiyo mu Bubiligi, ni opozisiyo y'Ububiligi nyine, ntabwo ari iy'u Rwanda. Ije mu Rwanda ikiyandikisha igatanga ibitekerezo byayo, cyangwa wenda yazi ikavuga iti baratwangiye batabagiriye impamvu, kuko hari ubwo bashobora kukwangira hari impamvu, hari amategeko akurikizwa iyo wayujuje ntibakwemerere. Hari inzego z'ubucamanza uzijyamo ukazibwira nazo babanje mu nzego za leta zindi zisanzwe, niba hari abaza bakabitanga. Ubundi amapariti aremewe bagakurikiza amategeko, n'amategeko aroroshye rwose yo gushyiraho ayo mapariti. Murakoze. Abanyarwanda nk'uko reka nongere mbisubireho, ariko ibyo si impakana ko hari Abanyarwanda bahakana politiki bari hanze, barahari nibyo, ariko ntibavuga ngo ni opozisiyo, barayihakana, kuko kuba opozisiyo ni ukuri pariti, kandi ukaba uri pariti yemewe n'amategeko muri icyo gihugu. Ubwo rero ubundi wenda keretse ubuze uti ntangiye intambara, ni ukayitangira, cyangwa se ugatangira intambara y'ibitekerezo hanze, nabyo ni ibyo, ariko ubwo butaremerwa na opozisiyo mu gihugu, nibyo ari byo. Abo rero wenda n'ubambaza uti se mubatekerezaho iki? Harimo bamwe bashobora ko tutumvikana mu bitekerezo, buriya abantu bose ntibagomba kumvikana mu bitekerezo, bafite ibitekerezo byabo ko igihugu cyayoborwa, ni na byiza nk'abo bafite ibitekerezo byabo ko igihugu cyayoborwa bakwiye kuza bakanabivuga n'Abanyarwanda bakabyumva, noneho Abanyarwanda bakazitoranyirizamo ibyo ngo bashaka. Hari rero abari hanze bavuga bati muri bo n'abandi baje ku mbaraga, reka natwe tugiye ku mbaraga, ariko bibagirwe ko abaje ku mbaraga ari uko icya mbere mu Rwanda hari igitugu, icya kabiri icyo gitugu kikagira abantu giheza hanze ngo ntibakaze, ngo igihugu cyaruzuye nibagume hanze. Ubwo rero niba twarababwiye ngo igihugu cyaruzuye, ariko ntabwo twe twabivuga, kuko igihugu ni icyabo, nibatahe rwose ntabwo zabakomera gutaha. Ntibibuza ko abazima benshi bahari batirose muri jenoside cyangwa batibye amafaranga ya leta, nibaza abazaza baribye amafaranga ya leta bo bazinjirayo, ariko cyangwa barakoze ikindi cyaha, ubwo ubucamanza nibwo bazabakurikirana. N'ubundi umunyarwanda wese afite uburenganzira bwo gutaha, ariko iyo agezeyo nyine ubucamanza baramukurikira bikurikije niba yagiye yarakoze icyaha. Ariko abenshi bari hanze ntabwo ari abakoze ibyaha, bataha rwose. Sinzi n'igituma bagumayo, u Rwanda ni urwabo, amarembo arakinguye, nibatahe. Bamwe mu banyepolitike bo hanze bakunda kuvuga ko FPR iyoboresheje igitugu, kandi ko batizeye umutekano wabo. Ese abahora baza se rwose, reka nkubwire, reba abo twarwanaga nabo bari bafite n'intwaro bageze, hari 32,000 byatashye, kandi bo bari bafite intwaro. Harimo n'abajenerali bari barakabije n'abasirikare bandi, nabo bari bafite n'intwaro, barwanya n'icyo gihugu barataha. Abandi se icyo bakoze n'iki kigeze kirenze ibyo? Abari hanze, abo ngabo bari hanze, hari ibyo bakoze birenze ibyo ngibyo, birenze ibya abo ngabo bafashe intwaro bakarwana, ariko
kuko barwanaga bavuga ngo barafite ibyo barwanirira byabo, baraza barakirwa baba mu gihugu ndetse bajyamo barakora benshi, bakubwira birenze 30 byari byafashe intwaro. Niriwe rero mvuga n'abandi banyapolitiki bari bagiye bagahunga, abatahiye bakagenda bagaruka, amazina yabo barabazi, birirwa bandika no ku muhanda n'iki, barabazi ko bagenda bakagaruka. Ibyo rero n'abandi nibazi. Ugitinya rero ko afite icyasha, ubwo rero ajya avuga ko afite icyasha, ko ari ntabwo atari igitugu, ni icyasha gifitiye. Nabo ndavuga nk'uwakoze jenoside cyangwa avuye hano hari ikindi cyaha kinini yakoze, akumva atatinyuka kuza, niwe rero ugenda uvuga ngo hari igitugu, ntabwo yaza. Ariko abandi benshi bari aho ngaho batakoze ibyo byaha ntibatahe. N'abarwanaga n'intwaro baratashye barakirwa, bajya mu kazi barakora, abo barakorana n'abandi, ntatswe abo ngabo. Honorable Tito Rutaremara ati banyarwanda muva ko muri opozisiyo muhawe ikaze mu gihugu cy'u Rwanda, nimutaye, nta mpamvu zo gukorera opozisiyo hanze kubera ko ntabwo ari opozisiyo, abanyarwanda FPR yemeye kubakira. Honorable Tito Rutaremara, hari bamwe mu barwanashyaka ba FPR mwakoranye. Ntabwo twemeye kubakira, ni uburenganzira bwabo gutaha bose, buriya ni uburenganzira bwabo gutaha, ntabwo ari ukwemera ngo turabemeye cyangwa ntitubemeye, ni uburenganzira bwabo, nibatahe. None se bamwe mu bo mwakoranye mwafatanyije gufata igihugu, kubohora abanyarwanda ndetse mugahagarika jenoside yakorewe abatutsi, mwakoranye baravuga bati FPR twarafatanyije ariko yadushyizeho igitugu bituma dufata umwanzuro wo guhunga dusubira mu buhungiro. Ujya ureba, ujya ugenda ubaze uti mbese yavuye yati. Ubuse abanyarwanda benshi ko bakiri mu Rwanda, ujya ubaza buri wese uko yagiye avaho. Hari uza akumva wenda yaraje nabaye minisitiri, yabona atabaye minisitiri akavuga ati reka agende, akagenda ati cyari cyatumye nta hasi icyo mbonye, akawuza wenda akaba yararimo akora, yari nk'umuyobozi atuzuza inshingano ze neza, bakamukura kuri uwo mwanya, ndetse rimwe na rimwe bategereje no kumushyira mu wundi mwanya, yakuzuza inshingano ze akagenda. Ubu bakavuga ngo yagera hanze ati ibintu byarananiye. Hakaba rero n'undi ubura aho ngaho, yari yashinzwe ikigega cy'imari, akikoreramo akishyira mu bye, audit yazaza kubara igasanga amafaranga yaragiye ayatwara. Ubu rero bamubwira bati kuba atwaye amafaranga gaca agiye. Niko bagiye bameze nk'abo ngabo, baba bafite icyabatwaye, burya mujye mubaza mukurikirane. Murakoze. Ariko nabwo nta problème. Murakoze ku bisobanuro byiza muduhaye, mutubwira ati rubyiruko mubanze mubaze mushishoze mbere yo kugira ngo mufatire byose mu kirere. Honorable Tito Rutaremara, hari umucuranzi witwa Kizito Mihigo witabye Imana ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa kabiri mu 2020. Ni umucuranzi wagaragaweho ibikorwa byo kuririmba ndetse akaba yaragize uruhare rwo kuririmba indirimbo y'igihugu. Urupfu rwe ntabwo rwavuzweho rumwe n'abanyarwanda benshi. Ese mwebwe basinzi benshi, cyo kora nuko nyine niyo ubaze n'abantu 10 kuvuga ngo ni benshi. Ariko reka turebe Kizito Mihigo genda namuzi, buriya avuye mu iseminari yaje no kwiga muri Saint Andre, naho namumenye yatangiye kujya aririmba. Anahageze abantu bakuru baramubona ko azi kuririmba, bamufasha kugira ngo ajye kwiga hanze muzika, anayize araza arakora mu Rwanda, najya mu ntuza ye kuririmba, yaririmbaga neza. Hanyuma rero aje kugira atya, nyumva aririmba neza, muri abo wagenda kuvuga bari hanze, bamubwiye bati nyamuneka rimba neza, abanyarwanda barakumva. harimo bashakaga nk'umuri scape bumva bati rwose nudufasha ukajya muri iyo propaganda yacu uzaba na minisitiri w'umuco.
Kizito yumva yakize agiye kuba minisitiri, hanyuma aragenda nako banza icyo gihe barabibona basanga yari muri abo bateguraga bagiye bakoresha ibintu byo gutera za grenade, ngira ngo abantu muzi ko bagiye bapfa bazitera mu isoko. Ntabwo tuvuga ko yateye grenade, ariko basanze ari muri iyo gurupe yabo, baranamwemereye ko azaba minisitiri. Bamucira urubanza arafungwa, ndetse yandika asaba imbabazi, barazimuha, hamwe na ba Ingabire bariya barazibaha, araza. Aje rero arongera aratangira akora. Nyuma rero nibwo barongera bakamubwira ati nyamuneka reba uko unyuraho uzi ugende. Icyo gihe uzi ko babo bahaye imbabazi bari babwiye nyamuneka ariko mugume mu gihugu ntuzajye kugeza igihe ibintu bizatungana neza. Basanga rero bamufatira kuri frontiere agiye kugenda. Araza ageze muri gereza ariyahura, niko za raporo zatanzwe. Ntabwo rero ngo nta muntu wiyahura, ariko buriya ubaze muri izo gereza zibanye mu Bufaransa, nibura ntihabuze nk'abantu bageze nko kuri 50 biyahuye bari muri gereza. Uzayibaze uzayibona. Sinumva ari igituma batakwiyahura, kuki bumva ko ari abagomba kumwica. Iyo bamwica si kutamwicira niyo yari mu ishyamba aho ngaho akiza, kuki bamwemera ngo naze ajye muri gereza i Kigali ariho babonera kumwica? Bamwica se bamushaka wiki? Bari ntacyo yari agiye gukora, yari muri gereza, bamushaka wiki? Urumva ni kutemera ngo mbese baba babonye iteka bashakisha umuntu usanzwe uvuga ko ari nta kigenda mu Rwanda. Urumva babonye nka Kizito apfuriye muri gereza, ubwo bahera ko babifata ngo yapfuye, ngo nta muntu wiyahura muri gereza. Kandi mu bihugu barimo bahora biyahura buri gihe, ngira ngo unabishatse nka buri munsi mu Bufaransa ugomba kubona muri gereza harimo nka 4, 5, 10 biyahura. Muri Amerika ubona abiyahura, abicwa n'abandi barimo bageze kuri 40% n'abangahe buri gihe. Urumva rero nabo ngo kugira analize nkeya, kuki wamukura hari aho yari mu ishyamba agiye kugenda, ushaka kumwicirayo, kuki uzi ukamugeza i Kigali ukamuha polisi, ibintu bigaragara akaba ariho ujya kumwica. Ariko babona ko abantu ari ibicucu. Mbese umwicira iki? Yari atwaye iki ko ntacyo yari atwaye? Ko bari bamugaruye bakibuka ko atagomba ko hari amasezerano yari yageze yo gukomeza kujya aboneka, none yari agiye kugenda amasezerano yishe. Nk'ibyo rero ubu nabo abantu bajye babaza, babanze barebe, bagira analize kugira ngo bapfe kwirukankira ikintu nk'iki. Murakoze ku bisobanuro byiza muduhaye. Reka tumuvuge ngo aho ari akomeze aruhukire mu mahoro, kuko uko biri kose ni umwana w'u Rwanda, kandi hari uruhare yagize mu kuririmba indirimbo y'igihugu, hari ibikorwa yakoze. Reka tuvuge ngo ntabwo yari we wayihimbye, ntabwo yayihimbye. naho ntibakajya babeshya. Indirimbo y'igihugu we yaraje arayiririmba kuko yararimbaga neza. Bayimuha rero kugira ngo ajye ayiririmba nko mu ntuza muri za mbese yikoreraga amafaranga, kuko bamuhaga 300 kuyiririmba. nko abantu bateranye kugira ngo bashyireho icyuma, akajyaho umuntu nk'ubu uzi kuririmba akayiririmba. Nicyo bari baramuhaye, ntabwo ari we wayihimbye. Iriya ndirimbo yagize muri kera, nibwo yagiyeho kera, Kizito Mihigo yakiri icyo gihe no muri segonderi. Turi kuvuga kuri Kizito Mihigo, reka tubifatanye n'urundi rubyiruko, ndetse uyu munsi none ruri mu Rwanda harimo Kalisi Sankara, byose muramuzi, ndetse n'urundi rubyiruko. Bamwe muri bo bavuze ko bari guharanira uburenganzira bwabo, bafata ishyamba bavuga bati natwe tugiye gushaka uburenganzira bwacu dukoresheje intwaro. Ese mwebwe Tito Rutaremara, mwabonye muzi amateka y'u Rwanda, ese urwo rubyiruko mwarubwira iki? Ese ibisubizo by'u Rwanda, cyangwa se niba hari uburenganzira baharanira, inzira ni imwe? Umuntu ashobora gufata iy'ishyamba, cyangwa se hari izindi nzira umuntu yakoresha? Abo bana b'urubyiruko mwababwira iki? Hari inzira twebwe icyatumye tuyifata ni uko u Rwanda rwavugaga ngo mwiza, kandi ugasanga rufashe nabi, rwaranyuzemo abanyarwanda n'ibice. Hari abatutsi bo ntibari bakivuga,
byari biciyemo ibice hagati y'abahutu n'abatutsi, bongera bicamo ibice hagati y'abanyanduga n'abakiga, ndetse bigera aho Ruhengeri itumvikana na Gisenyi, bigera n'aho Abagoyi batumvikana n'Abashiru. Urumva ayo macakubiri yari arimo mu Rwanda, ayo yatumaga rero abagiye hanze bababwira ngo nimugume iyo. Na MRND yarahuye muri 1886 baravuga ngo ntihagire abazaza igihugu kiruzuye, uje afite iduka rinini n'imodoka yakikoreshereza. Abanyarwanda bafite imodoka n'iduka rinini cyane cyane mu mpunzi ntibari bariho, n'ubu babona ari 2-3. ariko niko yari yavuze ivuga ko tudakwiye kuza, none bakanavuga ngo nimugume iyo ngiyo, ngo igihe mwakabereye mwari mukwiye kwa ab'icyo gihugu. Naho ubu ngubu u Rwanda rurakinguye, yaba bavugaga bati hari uwaje bamwangira kuza, u Rwanda rurakinguye, ushaka gutaha natahe aza akorera politiki aha ngaha mu gihugu, nta wigeze abuza. Ubu rero sinzi igituma, kuko aje ibitekerezo bye akabitanga, akabwira abanyarwanda ibitekerezo bye bazabitora, akabitanga bakabikoresha. Hanyuma rero kwirukanka ujya mu ishyamba kandi utabujijwe gutaha ntabwo ari byo, nka bya bindi ngo kwanga atiretse atugira ngo ngwino turwane. Nibyo abo ngabo nyine bibwiraga yuko biborohereye, ariko ntibyoroshye. Igihugu cyacu gifite umutekano, niba ingabo zaratsinze zari ziriho, ubu ngabo zikaba zifite abanyarwanda bose bazirimo, bifite ibikoresho bihagije, ntabwo aribo baza kuza guhungabanya umutekano w'igihugu cyacu. Ntibaze, amarembo arakinguye, yewe na polisi. Ibitekerezo byanyu mugira analize yanyu, mwigana ikintu cyose mukigana ubuhanga, mubone kugira icyo muvuga. Urakoze Honorable Tito Rutaremara, uti urubyiruko ni mube mu bambere babaza basobanuze, kandi kuko kubaza gutera kumenya. Ntabwo inzira n'ibyiza by'u Rwanda ari intambara gusa, no gutanga umusanzu wo gutanga ibitekerezo nabyo ni byiza. Nyakubahwa Honorable Tito Rutaremara, uri mu mwanya mwiza. Hari ibimaze bivugwa iminsi itambutse bavuga ko nyakubahwa Perezida Paul Kagame ashobora bivugwa mu buryo butandukanye. Nzi ko twizera neza ko muri bamwe mu banyarwanda ashobora kumenya amakuru ye mu buryo bworoheje. Ese nyakubahwa Perezida Paul Kagame ari aho arakoma? Murakoze. Ariko si ubwo mwaramwe murabyemera? Rero Paul Kagame uvugana n'abaperezida yo ku isi yose, ajya muri ziriya nama za global ziri hirya, za Loni, za scientifique zerekeye environnement, zerekeye ekonomi, azihoramo. Akajya mu nama za Afurika, akajya mu nama za East Africa, akajya mu nama z'urubyiruko hirya no hino, urubyiruko connecting z'ibihugu by'isi yose ndetse n'ibihugu bya Afurika. Ibyo akaba zirimo akabaganiriza. Ubu rwose iyo umuntu yaba yarapfuye ibyo akabijyamo, ngira ngo ababikora buriya nabo barabizi. Ngira ngo niba undi wahoze ari umupadiri wabiguze, ngira ngo nawe arabizi ko atari byo. Ahubwo avuga icyo bamwe muri bo bifuza, bavuga bati icyaduha Kagame agapfa. Ubwo nicyo avuga. Iyo avuze rero ubwo n'ababisubiza ni ababifuza wenda ko atabaho, ariko nabwo si byiza. N'iyo umuntu mutumvikanye ntabwo mwifuriza gupfa, mubwira ati ntabwo ari byiza. Ubundi ntabwo ari ubunyarwanda. Abanyarwanda ntabwo ariko twifuzanya abandi, ariko ibyo benshi baba barabikuye. Igihe ndibuka no muri leta yashize, igihe Fred Rwigema yitabaga Imana, leta yo kwa Habyarimana icyo gihe, mu midugudu hose, muri za minisiteri hose, mu bigo bya leta byose, mu makanisa, mu madini hose barahagurutse, bafata imitumba bajya kumuhamba bishimye babyina. Urumva ariko rero ibyo ntabwo ari umuco.
ntabwo ari umuco wa kinyarwanda, ntabwo ari indangagaciro y'abanyarwanda. Burya indangagaciro yacu y'abakurambere ubumuntu bwari burimo, kandi bya bindi abanyarwanda baca n'umugani ngo umugabo mbwa aseka imbohe. ubwo rero kumva uriho useka umuntu ngo yapfuye ukajya kubyishimira ntabwo ari byiza. n'iyo mutumvikanaga twaba yagiye se kandi hari icyo kigutwaye, ubwo urakomeza ugakora ibyawe. waba uri umukiri tukamusabira Imana imujyane mu ijuru nuko tutumvikanaga bwose. waba uri umunyarwanda usanga utari n'umukirisitu nta mugabo mbwa aseka imbohe, igese indi mbwa ndi umugabo ntabwo ugiye guseka uwapfuye. urumva rero nabyo ntabwo ari byo. buriya ni ukubura indangagaciro y'ubumuntu, y'ubumuntu. indangagaciro yacu ya kinyarwanda y'ubumuntu iyo iyibuze rero ni nk'ibyo. nk'uwo mupadiri wabivugaga wahoze ari umupadiri ngira ngo, ariko warabizi burya nibwo gusa yabwiraga, harimo babo bumvaga bifuza wenda ko yapfa, nibwo yabwiraga. honorable Tore Dutaremera ati nyakubahwa perezida Paul Kagame ari aho arahumeka, abanyarwanda bavuga ati se amaze iminsi atagaragara atajya mu banyarwanda, ariko muratubwira muti aragaragara, hari ibikorwa akora. turabashimiye kubwo guhumuriza abanyarwanda n'abanyarwandakazi, kandi turizera sinabivuze mbijisitifiya ibyo. n'uriya arabizi, n'uriya wabivuze arabizi, yewe n'ababibwira barabizi ko atapfuye. ahubwo ikibi abibwira abantu bifuza ko yapfa. ubwo rero iyo abivuze atyo banywa ikiyeri, kuko iwanyu ni ikiyeri, ni ibyeri cyangwa za vodka, iryo joro bagasinzira. ni nk'ibyo ngibyo, ariko ubwo ni bake. nta abanyarwanda turacyafite umuco wa kinyarwanda. ntabwo upfa kwishimira uwapfuye avuga ati yarapfuye, nubwo tutumvikanaga rwose yapfuye ntacyo akintwaye. yakoze ku bisobanuro byiza uduhaye, kuko nibyo nta muntu ukwiye kwishimira ko undi yitabye Imana, kandi binabaye ngombwa kuko tuzitaba Imana ni ukumukomeza. murakoze honorable Tore Dutaremera. turabizi muri kominote nyarwanda haracyarimo ibibazo. ese ufite ibibazo uri mu banyarwanda bigaragara ko harimo kutabona ibintu kimwe, amacakubiri, ese hari inzira cyangwa se umurongo mugari mwabwira abanyarwanda bashobora kugendera kugira ngo twirinde amacakubiri no gushyamirana rimwe na rimwe? murakoze. ubundi ntiza ni no kubanza kwibaza se ayo macakubiri abashingiye ku ki. reka tuvuge buryo bwa mbere wenda yashingiye ku bahutu n'abatutsi. ese kuki byabaho umuntu kuko waba umuhutu waba umututsi waba umuzungu waba umwarabu, mwese ko muba musangiye gupfa no gukira, kuki wamwanga, kuki wagira amacakubiri? ariko burya ayo macakubiri burya si abanyarwanda bayazana, azanwa n'agatsiko gatoya kaba gashaka kugira ngo kabone ubukungu bw'igihugu kabwiharire, noneho kagatunga urutoki kati bariya nibo batubuzaga, reka tubarwanye. burya niko ubwa mbere byatangiye nyine, kubavuga bati abakoloni bagiye kugenda, ubutegetsi bwari mu bakoloni barabuhaye abatutsi, reka natwe tubwiharira ku gatsiko karabikora. kabwira abahutu rero ati buriya abatutsi barabamaze, ariko wajya kureba ugasanga bari baraturanye ku misozi, barasabanaga, basangiye umuriro, barahekeranaga abarwayi babo, batahanaga amakwe, barashyingiranaga, bari basangiye ubukene n'ibindi nk'ibyo ngibyo. uretse abari hejuru n'abandi, no mu bahutu hariyo n'abari hejuru, n'ubwo wenda mu batutsi bariho bari benshi. ariko rero ubwo gatsiko rero kaje kavuga ati kagatunga urutoki bariya kugira ngo kabone ubwo butegetsi. nicyo rero cyagiye kibyica. burya ni agatsiko gatoya, ntabwo abanyarwanda rero bizanira amacakubiri, baba basanzwe bazanye no mu gihe cya mbere, kuko genda bizi rwose. ngo nibaga muri segonderi, ntabwo hari nk'ingero zindeye bikaba ubwanjye. ubwo ngubwo duhunga badufatiye ikiziguro, batujyana muri gereza i Kibungo. ariko umuntu wankuyeyo
ni umuntu w'umuhutu twiganaga. aha nkurayo ndamubwira ariko se kumuyeyo ubu nzagera Uganda kandi bahungiye Uganda, akongera n'abandi bo mu Mutara no mu Buganda bo muri icyo gice aragenda. urumva ibyo ni umuntu wabikoze kandi ni umuti uba bitari bintu. ariko ngezeyo nza gusanga mbaza umukecuru wanjye ko yari aho ngaho afata baramufunze ndamase ntaze muti akigiye yatera umukecuru undi mukecuru bari baturanye. turi kubumva nabi, nimwegere mikoro. we yarabyumvise ko bari buze kudutera, hanyuma araza aramubwira ati nyamuneka haguruka fata abana batwara. undi mukecuru atereka reka ati nabatwara, ndetse uwo mukecuru arahaguruka fata abana ati genda yewe, aramuherekeza ijoro ryose amugeza Ikiziguro aho bafatiraga imodoka bagenda. uwo ni umutwazi wabikoraga. urumva ntabwo mu bantu byari biriho, byagiye byigenda byigishwa nyuma, ariko byigishwa na ka gatsiko kumva kifuza kugumana iby'igihugu kandi kakarya konyine. Abanyarwanda nibo baje kubimenya bavuga bati burya hari akazu. buriya Abanyarwanda bagejeje barayisanga bati byari tuvuga Abahutu n'Abatutsi, tuvuga Abanyanduga n'Abakiga, tuvuga Ruhengeri na Gisenyi, Abashiru n'Abagoyi, ati burya ntibibaho, bati hariho akazu. ako kazu niko kigisha ibyo byose. buriya ni iby'ibyo ngibyo. ubwo rero abantu bakwiye kujya bagira analize kunoza. Cyambere ni ukumenya yuko ayo makimbirane atariyo, ko amakimbirane y'ukuri ni akatsiko kamwe kaba gafite ubutegetsi kagashaka gukoresha abandi, kakavuga ati nyamuneka mumenye Abatutsi ni babi cyangwa Abanyanduga ni babi, cyangwa wenda Abanyanduga bakavuga bati Abakiga ni babi. ubwo baba bashaka ibyo ngibyo. urumva rero iyo ushaka kubikuraho no kubanza kwerekana yuko ayo makimbirane ntariho, aterwa n'abantu kandi rimwe na rimwe aboheje bakagenda babyigisha abandi, bagashuka urubyiruko rukabijyamo, ukabona byazanye jenoside, baricanye bisha abantu kuko bagenda babigisha. urumva ni ibyo rero kubirwanya no kubanza kwerekana ko ayo makimbirane atariho. none ukareba mbese yo waba uri mu Rwanda, uri umuhutu, uri umututsi, uri umutwa, uri umwarabuhari, uri umuzigabure, buriya niyo urebye wanakwibaza mbese umuhutu ukurikije ntuzi, uretse ko mu Rwanda nyine twagendaga dukurikiza umwana abo wa se irinya ya se, buriya ukurikije ubundi kumenya ngo uyu ni umuhutu ni umututsi ntibyoroshye, kuko usanga abantu barashyingiranye, ugasanga harimo abafite mbese fata Kayibanda bafite abagore b'Abatutsi, bakuza mbonye umutwe aho ngabo ba Kimana n'abandi, abo bose kandi wenda nabo baragiye babyarwa n'abandi, abo ndavuga bari bakomeye muri ibyo byose. ugasanga rero ubundi ntabwo ari byo bintuzane. kubirwanya ni ukubanza kwerekana ko iyo atari cyo, ari ikintu kiduhuje ni ubunyarwanda. turi Abanyarwanda, tuvuga ururimi rumwe, tuye mu gihugu cyitwa u Rwanda, dufite umuco umwe, twemera Imana imwe, nawe abaziza abazungu twemera zimwe zihuje. urumva rero nicyo dukwiye gushyira imbere ya byose. none hasigaye tugaharanira igihugu cyacu kugira ngo tugiteze imbere. murakoze ku bisobanuro byiza mutanze, kandi mukaba muhaye urubyiruko umurongo mugari ukwiye kwirinda no kwirinda kuba abantu bagendera mu macakubiri, ahubwo Abanyarwanda bakwiye gusesengura. Honorable Tito Rutaremara, ni iyihe nama wagira urubyiruko kugira ngo turusheho kugira uruhare rwo kubaka ibyiza, kubaka u Rwanda rwacu ndetse n'isi yose? murakoze. urumva icya mbere inama nabagira urubyiruko bakwiye kumenya yuko ubu ni urubyiruko, ariko mu gihe gitaha nibo bazari bakuru, nibo bazayobora iki gihugu, cyangwa se niba abari mu Rwanda nibo bazayobora iki gihugu, abari hanze nabo nibataha nibo bazayobora iki gihugu, cyangwa se nibo bazabitekereza igihugu, nubwo baba bari hanze bagatanga ibitekerezo cyangwa bakohereza n'ibindi byose byafasha igihugu cyabo birahari. bagomba kumenya rero ko iki gihugu ari icyabo, icyo cya mbere, kandi uretse ko ari icyabo, mu minsi itaha nibo bazaba bagishinzwe, kuko abandi tuzaba tutakiriho. icya kabiri bakamenya yuko
muri iki gihe aho ibintu bigeze, ibyo bintu byo kwicamo amacakubiri n'ibindi, abantu barajijutse, barareba hirya no hanze no hirya no hino, babona ko abandi bigiye bimeze. Ibyo bihugu byose barimo muri Amerika, abari muri Burayi n'ahandi, barabibona bakabona ko abantu baharanira kubaka igihugu kimwe kandi bakabigeraho. Ubwo rero kandi kugira ngo batere n'intambwe. Icya gatatu, barareba, bakwiye kumenya yuko hari abandi baturi imbere kandi imbere cyane, ibyo bihugu bikize. Ariko rero baturi imbere kuko ari abakozi, kandi ko bakoresheje siyansi na tekinoloji, bise bakoresheje ubuhanga kugira ngo bateze igihugu cyabo imbere. Bakwiye kumenya ko ubwo buhanga bwa siyansi na tekinoloji bakwiye kubufata, kubwiga kugira ngo babikore. Ikindi rero bakikuramo yuko abo bantu ntacyo baturusha, kuko mu mutwe wacu ubwonko burimo kompiyuta iri mu mutwe wacu, ni kimwe n'iy'Umushinwa, ni kimwe n'iy'Umunyamerika, kimwe n'iy'Umufaransa, ni kimwe n'iy'Umunyarusiya. Ahubwo iyo kompiyuta Umushinwa wenda ayikoresha 90%, Umunyamerika wenda akayikoresha 80%, bityo n'abandi b'Abafaransa 80 cyangwa 90%. Twebwe ubu tukaba tuyikoresha hasi ya 50%. Niduhaguruke tuyikoreshe iyi kompiyuta yacu y'umutwe, tuyikoreshe 90% nk'uko Abashinwa bariya bihugu byo muri isi bayikoresha, noneho dutere imbere. Kandi urubyiruko rero ubu ni rwo tekinoloji yaraje, irafunguye, iri hanze, nibahaguruke babikore rero, bateze igihugu cyabo imbere. Yaba ari hanze, tekinoloji irahari, yafasha igihugu cye, yagifasha yiga iyo tekinoloji, yabohereza ibitekerezo za innovation, cyangwa yagifasha akora ibitekerezo, yayibona akazana mu Rwanda byagirira akamaro u Rwanda rwabo, cyangwa akazana ikindi cyose yagirira akamaro cyo mu Rwanda. Kuko igihe icyo ari cyo cyose urwo Rwanda ni urwe. Niba atashaka kuzayo, umuhungu we azaza cyangwa umwuzukuru we azaza. Gutegura iki gihugu akagisiga neza. Urubyiruko rero, igihugu aho kigeze, muhaguruke, ubu ni icyanyu, ariko ejo bundi nimwe muzaba mugifite mwenyine mu maboko yanyu. Wenda mugifatanyije natwe bakuru, ariko mu minsi itaha nimwe muzaba mugifite mu maboko yanyu. Mugomba kugiteza imbere rero. Murakoze kubw'inama nziza muhaye urubyiruko, kandi koko umunyarwanda wese aho ari dukeneye imbaraga, ibitekerezo kugira ngo dukomeze kubaka u Rwanda ndetse n'Abanyarwanda. Honorable Tito Rutaremara, turagushimiye kuko kwemera kwitanga, ukemera ubutumire bwacu. Intego nta yindi, ni ukubaka isi nziza y'ejo hazaza Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, duhereye mu muryango mugari w'Abanyarwanda. Aho kubaho tutabaza, tutagerageza kwegera abakuze, mureke dutinyuke, tube mu ba mbere bashishoza, babaza, kugira ngo tumenye byinshi mu byo twibaza. Banyarwanda, Banyarwandakazi, ni igihe kinini igihugu cy'u Rwanda n'Abanyarwanda bagendeye kuba zarukurikira izindi, ibitekerezo byinshi tukabyumva, ariko ntidutere intambwe zo kubaza. Ni ngombwa rero ko aho umuntu wese ari, kugira ngo ibyo twibaza, ibitekerezo dufite, ibyo dushidikanyaho, twegere abo bishinzwe, tubabaze, dusangire nabo ibitekerezo. Ibyo tubona ko bitagenda neza tubibabwire, ariko ibizakiza u Rwanda, bizatuma Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi bashyira hamwe, ntago ari agatsiko k'abantu bamwe, nta nubwo ari ibyo umwe ku giti cye we atekereza, ahubwo ibitekerezo by'umunyarwanda wese birakenewe. Ni ngombwa rero ko twiga gukoresha imvugo zituje, ni ngombwa ko twiga kumva buri wese mu cye gice, kandi tukiga kubahana ndetse no gukundana. Banyarwanda, Banyarwandakazi, intego yanjye nta yindi, ni ukubaka isi nziza y'ejo hazaza, kandi mpereye n'umuryango mugari w'Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi. Nkaba mbiseguyeho, nemeye kugira ngo ntumire Tito Rutaremara kugira ngo aze adusobanurire, atuganirize, kandi turusheho gusobanukirwa. Niyo mpamvu tubasabye kugira ngo murusheho gutanga ibitekerezo byanyu kuri komanteri, mutange komanteri, mukande subscribe, musangize buno butumwa. Ikindi kandi turabasaba kugira ngo dukomeze kubahana, twirinde imvugo zikomeretsanya cyangwa se rimwe na rimwe ibitutsi. Ibitutsi ntacyo byungura,
imvugo zikomeretsanya ntacyo zungura, ahubwo ikigira umumaro kandi kigirira umumaro umunyarwanda uwo ari we wese ni ibitekerezo byubaka, ni imvugo ituje ku buryo umuntu wese agira ubushake bwo gusoma. Banyarwanda banyarwandakazi rero aho muri turabasaba kugira ngo dukomeze kugira uruhare rwo kubaka urwatubyaye, ariko urwatubyaye ruzubakwa n'ibitekerezo byiza. Muze rero dushyire hamwe duharanire kunga ubumwe, kandi ikindi ibyo tutumva neza dutinyuke tubibaze. Murakoze. Honorable Tito Rutaremera, ku bw'umwihariko ndabashimiye ko mwemeye ko tuganira, ndabashimiye ko mwemeye ubutumire bwanjye. Sinzi niba hari ikindi mwabwira abanyarwanda tukabasezeraho, kandi nizera ko ubutaha nitwongera kubatumira twifuza ko muganiriza urubyiruko ndetse n'abakuze, ndizera ko muzemera mukagaruka mukaze mukatuganiza mukadusubiza. Murakoze. icyo babwira ati rwose urubyiruko murekunda kuganira narwo, aranarukunda kuko nzi ko arirwo erega burya natwe twabaye urubyiruko kandi turabizi igihe twari duhari, no mu gihe cyo kureba uko twatangira kuza kubohoza igihugu cyacu. Bamwe wenda twari tumaze kurenga urubyiruko, ariko abenshi bari urwo rubyiruko. Urumva rero urubyiruko nirwo mutima w'igihugu, nirwo kuko uru rurimo rurakora, ruriga, ruragira rute rugakora, ariko ejo bundi nirwo bazaba bafite igihugu mu maboko yabo. Rurakomeye. Murakoze, muratwemerera ko muzagaruka ubutaha ubwo tuzabakenera. Turashimye bose, nta problème, nta ngorane. Ibibazo ko bimbarire ndabigusubiza.